twongeye kwasuza abakunzi ba The Rocket tuyifuza muri Imana muri abagaciro. Tuyifuje umwaka mushya muhire 2024 uzatuhe twese umwaka w'amatano ubuki, imigisha n'amahoro y'Imana igiye kuri twese. Muri uyu mwaka wa 2024 The Rocket tuwasezeranyije kongera ibiganiro cyane cyane twibanda ku busesenguzi bw'ibikorwa n'amakuru ibintu bikiba bitandukanye no kuba byafataga igihe cyashobaga no kugera ku cyumweru ibintu bibaye tutaragiye icyo tubivugaho kugira ngo dushobore kubigeraho twongeremo ingufu mu bashobora kwageza ibiganiro. Ni muri urwo rwego njye Samantha Munezero wari usanzwe fasha amadini Mutesi Moco ku muzi bw'amakuru y'imbaho ngiye kujya rimwe na rimwe nza kubagezaho ibiganiro. Nshuti za The Rocket, uyu mwaka wa 2024 tutangiye ku nkuru yo gusubiza Pastor COLEMAN Christine wikomye ikinyamakuru cyanyu The Rock ijambo risoza umwaka. Aragira ngo cyashyize hanze avuga ko bashinze ingabo FD ndetse n'ishami rya politiki MFD ari naryo COLEMAN Christine abari umuyobozi. Mu kiganiro gisoza umwaka yasubije abakomeje kumubaza kwerekana abo bafatanyije ku buyobozi bwa muvama ya MRD. Reka tubanze tumwumve mbere yo kugira icyo tubivuga. Kugaragaza komite muri aka kanya ntabwo ari ubushake bw'Imana ku mpamvu ndaza kubabwira, ariko ndagira ngo mbahumurize mbabwire ngo dufite komite igizwe na conseil y'abasaje 12 cyangwa se uko navuga abantu b'abanyabwenge bicara bagatekereza bakaganira. Abo bantu rero akaba ari 12 nanjye wa 13. Ndagira ngo mbabwire ko amanywa n'ijoro ntabwo twicaye turi gukora, turi gusenga kandi turi kwiga n'ubwitonzi bwinshi uburyo ki twatabara abanyarwanda. Ni ibintu dutegura neza tubifashijwemo n'Imana no gusenga kwinshi cyane, ubwo rero Imana ikomeje kutuyobora. Nkaba nababwira ko igituma tutagaragaje komite uyu munsi cyangwa se tutarayigaragaza ntabwo ari imigambi mibi, nta kindi kibi kibyihishe inyuma uretse gukora ubushake bw'Imana, kuko ntabwo twakwibagirwa abo duhanganye nabo, ntabwo tuyobewe amacenga no gucengera kwa FPR. Tubabwire abari bo, tubabwire komite abari bo naho batuye, noneho ejo hazaza mu gitondo FPR izaba yatangiye kubahiga amanywa n'ijoro, ibatereza bicanyi, ibatereza utuzi twa munyuza. Ese murashaka tubereke komite cyangwa se murashaka ngo tubereke ibikorwa? Imana yarambwiye ngo uzababaze. Ese murashaka ibikorwa cyangwa urashaka komite? Tumeretse se ibikorwa mbere yuko tubereka komite byaba ari byiza? Tubereke iyo komite noneho ejo hazaza tube tubonye abo bajya kubamba birwa babavuga babajonjora mu maradiyo yabo za The Rocket
no ku yandi ma YouTube channel abakorera tumaze kubyigaho rero tumaze kubitekerezaho twabonye ko ibyo ngibyo atari ngombwa icyangombwa mbere ya byose byihutirwa nuko abanyarwanda batabarwa Aragira ati kugaragaza komite ntabwo ari ubushake bw'Imana Ni komite igizwe n'abanyabwenge 12 Coleman akwa 13 Impamvu atigaragaza ngo nuko bazi imikorere ya FPL wahanganye nayo ngo kuvuga abariwo naho batuye bamenyekana ejo bundi FPL gatangira kwahigamanwa nijoro Arakomeza agira ati Imana yambwiye ngo mbaza abanyarwanda niba icyo bashaka ari abagize komite cyangwa kubereka ibikorwa ati se tubereke komite babe babonye abo kubamba no kwirirwa babajoga ku macano yawo nka za The Rock n'andi mu YouTube channel abakorera Tutiza The Rock eka mere kwitureba. Aho ashinja The Rock ko yarakoreye FPL ubwo ashyirada hanze ababeshye ko afite ingabo FLD ingabo baringa zo kuri YouTube. Kuva The Rock shingwa inshingano ya mbere twihaye yari yo guha buri wese ijambo utabariza abababaye no gufasha abaturage kumenya ukuri igihe cyose tubona ko hari abashaka kubabeshya hagamijwe kubabibya kubera inyungu za politiki cyangwa ubujurugarwa bwose niba Pastor COLEMAN adutwira ko twarakoreye FPL ngo twagaragazaga abihishe inyuma y'ishingwa ry'umutwe wa gisirikare waringa FD namuvoma MFD ubuse ko noneho bamenyekanye barakishike nanjye ngo namwe mwibaze umuntu wese agiye abyuka akabwira abanyarwanda ko afite umutwe wa politiki n'ingango zo gukemura ibibazo by'abanyarwanda ku ma YouTube channel abasaba gutanga utwabo batazi no baduhaye aho byabyerekeza mu kiganiro nakuze ubushize kupfurwa kone ruhinda oyuraga crap Mutsuzwa sanswe wa FDLR nabetse ikinyoma bagerageza kushinga zirangabo bagendeyeho bagendaga bitwaza kone ruhinda bamubeshya ngo n'ugiye gukora uyo mutwe mushya wa FFD ibi bya ruhinda bongeragaho ko na FL ni kumwe nabo Nyamara efe nayo yaje kunyomoza kwitaza umugambi ubugira kabiri kuko na mbere abavuga ko bashinze ingabo bari bakoze ikitwa core mu kwezi kwa 2023 nacyo babeshye ngo zirimo FLN ruduruna n'abandi ko bazihushe birangira abanyomoshe Nyuma kongera kubona mwe muri ayo mazina agarutse muri zingabo nshya za FFD twasanze bikwiriye kuburira abantu kugira ngo washishoze bibaze impamvu ituma umuntu abeshya ko yahuje ingabo n'abazigize n'abanyazo batabizi bibutse ko hari inshuro ya kabiri bakora ibyo bintu bakunze ba The Rock imikino yo kuvuga ko bafite ingabo n'uburenganzira bwabo Gusa iyo byatangiye kwicisha abantu si byo kureberwa. Teka mbibutse gato icyo navuze mu kiganiro nakoze ku rupfu rwa Ruhinda nawe wabiguyemo amushinja ubugambanyi kandi ari akarengane. Nta hantu yigeze namwe Ruhinda avuga ko agiye gushinga uriya mutwe cyane cyane ko nk'umusirikare yari afite ingabo yayoboraga za crap
ingabo zifite ubufasha bw'igihugu cya Congo, ingabo zifite ubufasha bw'abanyarwanda b'impunzi batari bake. Ntabwo byumvikana ukuntu Ruhinda ashobora kuba yavuga ngo agiye gushinga umutwe awushingana n'abantu nabo ubwabo badafite aho bahagaze, cyane cyane nk'umuntu uzi ikiguzi cy'intambara n'ibisabwa kugira ngo umuntu yashinga igisirikare. Ibyo ni ukubeshya kuko Ruhinda abamubajije twashoboye kugeraho akiri mu mwuka yavuze ko ibyo bintu hari ubusazi kuma kuba umuntu yabitekereza. Umwe muravuga ko washinze izi ngabo za FLD nk'uko twabivuzeho bagiye bagaragara mu bintu bitari shyashya, akaba ari nayo mpamvu badashaka kwigaragaza. Reka duhere ku ngabo ziswe imveshu. Umwe mu bashinze izi ngabo za FFD witwa Emmanuel Hakizimana yabeshye Abarundi ko afite ingabo zitwa imveshu. Nyuma y'ibibazo bya manda ya gatatu ya Nkurunziza na kudeta bikurikiye, yegera Abarundi ati uru Rwanda rurimo ruhateza ibibazo duhuje umwanzi, mfite ingabo zitwa ingejuru y'imvejuru mumfashe dufatanye turangize ikibazo cy'abari ubutegetsi w'i Kigali. Bamuteze amatwi baramwumva, bamusaba kuzana abantu bahabwa formation cyangwa se training mu rwego rwa gisirikare. Abo bantu koko hari abayabonye. Ubwo warahereje formation, hakurikiyeho kubasaba gutangiza ibikorwa bya gisirikare, nyamara nyuma yo kusabwa gutangira ibyo bikorwa bararuciye bararumira baranazimira, yewe ni Burundi warahacika bamwe kubera ko nta ngabo zari zihari. Ni ubufasha barabubonye, ntawamye niba n'ubushobozi bw'amafaranga barabuhawe, igihari ni uko ibyo bikorwa ntibyabayeho kuko nta n'umusirikare wari uhari wo kuba yabikora. Saho gusa bagarukiye kuko ibyo byaje bikurikira ikindi gikorwa cyaguyemo uwahoze ari umusirikare w'umufari witwa Torero, akaba yaroze ari umucuruzi muri Mozambique. Muti Torero yapfuye ate? Bamusanze muri Mozambique baramwigisha baramushuka bati dufite ingabo zikeneye umuyobozi, zikeneye umuntu ufite ubunararibonye wakoze igisirikare cy'umwuga. Inshuti zacu z'Abarundi zatubwiye ko tugomba gushaka umuntu waza kuvugana nabo bakaganira ku buryo izo ngabo zafashwa kugira ngo twikize ubutegetsi bwa FPR. Torero yarabumviye. Torero agiye Burundi, agezeyo Abarundi bamuganiriza bakumva ibyo avuga n'ibyo bemeye na gahunda iriho ntago bihura, mu gihe abandi bavugaga ko babashyiriye umuntu umwe experi mu bintu bya gisirikare ugiye kuyobora ingabo
nyamara izo ngabo nazari zari. Abarundi icyakurikiyeho ko torero bamukubisa agafuni. Baravuze bati uyu muntu ashobora kuba ari nka si uyu expert uje kuyobora ingabo akaba adafite amakuru yazo. Harimo ikibazo. Si torero gusa. Nyuma yaho haje kubaho undi mugabo wari uhagarariye FLN mu Burundi. Yagaragara no mu biganiro kuri televiziyo z'u Rwanda mu minsi yashize. Wari umumajoro bita Kubwayo. Uwo Kubwayo bamwe mu bashinze FLD nanone wagarukeho uriya Emmanuel Hakizimana wahoze no muri FDLR afatanyije n'undi mu padiri itakana mugire begereye Kubwayo bamwumvisha ko muri FLN bamutesha igihe bo bafite gahunda yo gukora ingabo zishyigikiwe n'isi yose cyane cyane ko banamubwiraga ibihugu bari bavuyemo bamwe mu Bufaransa abandi za Canada iryo ngiyo bati zizaza zitwika ku buryo rwose nta ubufasha bwose turabwizeye Kubwayo waruhagaye Fereni atangira kwigomeka muri uko kwigomeka abarundi ne baramuganirije yabona ibisobanuro bihagije aravuga ati umuntu nawe agombe kuba yamaze kuryama kotage bamuteye ikamba bamwohereza i Kigali agenda arafungwa ejo bundi ahangaha babariwe harekuwe namubonye ma YouTube channel hose agenda asobanura ariko ibyo byatabivuga tukivuga kuri ibi by'ingabo nagira ngo rwose mumbwire namwe mukurikira The Rock ikintu gishobora gutuma abantu bagenda bavuga ibintu bijyanye n'ingabo bavuga ko bafite ingabo bazi neza ko ntazi yari bazi ko nta n'ushuzi bwo ko wagiye ingabo icyo wabagamije. Ese ababize imwe mu bakabaha imisanzu bazi neza ko izo ngabo zidahari biba bizarangira bite byarangira ari ubuteka mutwe ibintu byo kwamagana reka nangize ku buhanuzi bwa Pasiteri Coleman Christine ko niwe naje gusubiza. Mu kiganiro yakoze ku itariki 31 z'ukwa gatanu 2022 yavuze ko we adahanganye na Kagame ko ngo Kagame ahanganye n'Imana kandi Imana ikaba yamubwiye ko igihe kigiye gukemura ikibazo cy'u Rwanda yavuze gukora ubutegetsi avuga ko burebere ubwicanyi muri uriya mwaka w'ibihumbi 2020. Muri make akora ikiganiro hari hasigaye amezi 6 kugira ngo ubutegetsi bwa Paul Kagame buveho nk'uko Imana ngo yari yabimubwiye. Reka tumumve. Ariko Imana irambwira ngo niyo hataboneka umuntu ubikora ngo njyewe nzaza akaboko kanjye kazabikora. Kagame azakurwaho n'Imana. Imana izabikora. Ntabwo njye mpanganye na Kagame. Ntabwo uhanganye na Kagame. Kagame ahanganye n'Imana. Kubera yuko ashyigikiye cyangwa se ntakora. Iyo umuntu wishwe iyo umuntu yishwe kandi yararemwe mu ishusho ry'Imana, wowe nka perezida ntubihagarike. Mu gitabo ndabivuga. Kagame afite imbaraga zose zo guhagarika ubwicanyi buba mu Rwanda. Koro Kagame ahanganye n'Imana, Imana yambwiye ko ikibazo cyo mu Rwanda izakirangiza. Kandi tushobora kubibona uyu mwaka. Ubakurikiye aho yavugaga
kongabo ngo azi abazishinze za FFD mu minsi ishize yavuze ko avuganye n'Imana imubwira ko FFD ari ingabo z'Imana akaba arahawe isezerano ko arizo zizakemura ikibazo cy'Abanyarwanda ziva n'ubutegetsi bwa FPR hanagira ngo mbibutse ko bahereye ku izina mbere yo gushaka ingabo muri make birasa nko kuba waba uyifuza kuzagura imodoka wabona amapine ahendutse ukaba uyaguze uti nzashyira ku modoka nimbone yo kugura imodoka natangiye mbumvisha aho yikoma The Rock ngo twavuze abashinze FAD na MRD kandi ngo atari ugushaka kw'Imana nshuti za The Rock ku ruhande rumwe ati ingabo z'Imana ku rundi ruhande ati nta kwigaragaza kuko FPR yabagiye nabi ese yaba ashaka kutubwira ko FPR rusha Imana imbaraga ku buryo yakwica abantu bayo The Rock nta na rimwe twaruwa igitekerezo cyose cyangwa umuntu uwo ari we wese ufite ubushake bwo gufasha igihugu cye n'abaturage bacyo kugira ubuzima bwiza ariko igihe cyose tubona ko hari ibikorwa bigamije gusinziriza no kubeshya abaturage tuzababwira ukuri bo bihitemo ibyo bakurikira ariko bazi ibirimo kuri Pastor COLEMAN twagira ngo ubyumve ko nta rwango cyangwa ubushake bwo kurwanya umushinga wanyu uwavuzwe wese mu bo buri kumwe uzumva arengana azatwohereze inyandiko iwishyize ibyo twavuze tuzabitambutsa mu kiganiro cy'ubutaha tuzavuga ku ntambara ya Congo n'ibibazo by'umubano hagati y'u Rwanda n'u Burundi kandi Samata Munezero nkaba ndangije mbashishikariza kwiyandikisha mukanasangiza ibiganiro byacu inshuti n'abavandimwe kugira ngo turusheho kungurana ibitekerezo ese waba uzi cyangwa ufite ibibazo bikenewe ubuvugizi ukaba warabuze uko wabimenyekanisha ngo ufashwe kana The Rock twandike cyangwa wohereza audio tuzabigutambukishiza murakoze umwaka mwiza wa 2024.